Allô? Oui. Muya? Oui. Bite? Yes. Komera cyane. Tuguhamagaye rero turi live kugira ngo utaza kugirana byinshi wera uvuga utari tayari cyangwa utiteguye. Tuguhamagaye turi live kuri Yago TV show. Niyo mpamvu ntangiye mvuga ngo komera cyane. Ibirimo kuvugwa hanze nge ndabibona nari ndimo nkora ikiganiro hano kuri Yago TV show mvuga ku muryango wawe n'umuryango wa Kimenyi muri rusange ari nawo umuryango wawe. Mvuga ko mvuga ko mbizi mu datingana, mbazi mu bana, mvuga ko naje mu bukwe bwanyu nabaririmbiye. Mbwira abanyarwanda uko mbazi, ariko ibyo ndimo kubona kuri social media ntabwo mbona bisanzwe. Byatumye nanibaza ngo uyu munsi aya masaha uyu muntu tumeze ute, uriyumva gute? Numva ngize amatsiko kubera ko ibyo naciyemo ni byinshi, ibyo nanyuzemo muri showbiz yo mu Rwanda, social media ni byinshi naciyemo. Uyu munsi rero urumva ngenda umugabo ushobora no kwirengera byinshi nk'umugabo, ariko none iyo bigeze ku mama nkawe, umuntu w'umu influence ufite ikintu atwaye, ikintu avuze muri social media, ufite ikintu avuze muri societe nyarwanda, ufite ikintu asobanuye, ufite ikintu amariye urubyiruko, kuko uyu munsi uri muri bamwe bakoreshwe muri campaign y'umukuru w'igihugu. Ntabwo rero ari ibintu wavuga ngo uri umuntu udafite icyo avuze. Ni nayo mpamvu uyu munsi wabaye topic, ariko nivuje kumva Muyango ameze gute. Muyango hari imbaraga afite? Ese Muyango yashobora byonyine no kuvugira kuri telefone nk'uko turimo kuganira? Niyo mpamvu nangiye mvuga ngo komera. Ndabwira ngo komera kubera ko ibyo ducamo byose ni ibituma dukomera, bigatuma tuba abandi bantu, bigatuma dukura. Ni nayo mpamvu banje kubwira ngo reka mfate uyu mwana mbanze mubwire ngo komera. Ibyo turi buganira ibyo ari byo byose, ariko reka mbanze mubwire ngo komera. Urakoze cyane ko. Bimeze gute Muya? Umeze gute kano kanya? Nabonye kuri social media wabaye iciro ry'imigani, abavuga ibiri byo, abavuga ibipfuye, abahimba, abatukana ubona bari no mu kigare batazi n'ibyo ari byo, abaza bakavuga ibyo batazi bahimbye cyangwa bumvise imihanda nyine cyangwa se bagendeye kuba babeshya. Nge nabibonye ndavuga ni ndaza gukora ikiganiro mvuge kuri uyu muryango uko nkuzi n'ibyo mwifuriza, ariko kandi ndavuga ni reka ngerageze no ku murongo wa telefone ndebe ko Muyango twamubona. Ndagira ngo tubwize kuri Muya, uriyumva gute kano kanya? Ndakomeye. Gahoro ndaho nyine nibyo uri kubona, ariko ndakomeye. Hari benshi rero bazi ko bino bintu nubwo dukomera, hari benshi bazi ko bino bintu ari ibintu byoroshye, kuko hari benshi bazi ko ngo ari agatwiko ka showbiz, hari benshi bazi ko ngo tuba dutwikiranga imishinga yacu, hari benshi nanabonye bamwe bavuga ngo ni filime ngo we na Kimenyi ngo mushaka kugaragaramo, ngo nabo bandi barimo kugutuka ngo ni filime ngo mwese muhuriyemo. Ntibamenye ko hari aho byangiza amarangamutima yacu, ntibamenye ko hari aho bitugera ukwibaza se ibi bintu ni nge wabikoze. Kuko hari igihe umuntu akuvugaho ikintu wakwibuka ko icyo kintu atari we wagikoze cyangwa utabizi, ukavuga se ibi bintu ni nge wabikoze. Niyo mpamvu ngira ngo ugendeye ukuntu umeze bavuze ndakomeye, ariko gahoro umuntu agomba kubicamo. Bivuga ngo hari ikindi kintu kitagenda neza, kitameze neza. Umwana w'umukobwa, umwana w'umusore wumva showbiz ari umungara, social media ari umungara, ni iki wamubwira ugendeye kuri situation ndetse na experience umaze kugira Muya? Rero nyine biragoye muri bino bihe kugira ikintu wavuga, icyo watangamo inama, icyo cyose biragoye pe, ntabwo ari ibintu byoroshye. Iyo ubona n'urugero umuntu utazi utarabona ubonye bwa mbere akajya kuri kamera akagufataho ijambo, akavuga ati njyewe umuntu ndamuzi, twarakuranye, yabeshya, n'ibindi ni byinshi ibiri kuri social media. Nibyo nari mvuze mu kanya, mvuga ni mu kanya mbonye noneho umuntu ngo witwa Anti wa Muyango waje kuvuga ngo ibya Muyango. Uriya muntu uramuzi? Oya, ntabwo muzi. Ntacyo mupfana? Nta wuzi mu muryango wanyu? Oya, ntacyo dupfana, n'ubwa mbere nanjye nari mubonye.
ukiraho rero witegure hashobora no kuza na musaza wawe, hashobora no kuza uwitwa anko wawe, hashobora no kuza uwitwa nyoko wanyu, hashobora no kuza umuntu akavuga ati ngiye Muyango twariganye twaranakundanaga. Ni ukuvuga ngo ugomba kwitegura Muya. Niba uyu munsi uvuga ati hari umuntu uri hano kuri social media wiyise anti wanjye nkaba ntamuzi, ubwo bivuze ngo n'umuryango wawe ntabwo umuzi. Witegure rero, witegure ubwo hazaza n'aba onkire, hazaza bazavuga ko baguterese, hazaza ni byinshi ubwo witegure, kuko nanjye ibyo nabiciyemo. Bazana abagore barenga bangahe babona bateye amada ngo ndabihakana, barongera bazana n'abandi bati ngewe ndi mushiki wa Yago atubumvuye tabagwe. Rero komera cyane, wari ukirimo kutubwira. Nari ngiye kuko kuri icyo kintu warumbwiye se navuga wenda abantu bankunda bankunze kuva kera n'ubu ngubu ibihangane binabyo turabinyuramo kandi neza. Hama ikindi nyine nibirinde social media, nyine ntabwo ari umukino ukinwa na buri wese, biracyagoranye. Ariko Muya ukiraho reka nkubaze kino kibazo, ubona biterwa n'iki kuba uyu munsi social media ikintu kiganjeho ari ibibazo, ari amatiku, aho kwiganzaho ibyiza? Ubona biterwa n'iki Muya? Ntabwo mbizi, ariko buri Imana nibizi, je ntabwo mbizi rwose. Biragoye kuko n'abantu batari njyewe ntabwo ndi umuntu munini cyane, n'abakuru kuri njyewe, abatoya kuri njyewe, abo tungana bose mba mbona byarabacanze. Rero biragoye nkanjye Muyango noneho uri muri ibi bintu byose kugira ikintu nabivugaho. Ndakumva cyane, ariko biragoye, biracyagoye. Wenda buriya hamwe n'igihe hari igihe nzagira icyo mbivugaho bitewe n'uko wenda aho ibihe bizaba bingejeje. Ariko ubu ngubu biragoye, sinzi icyo navuga, sinzi icyo nabiteraho comment. Gusa abantu nyine nibihangane bizarangira. Nyemerera nkomoze no kuri iki kibazo, tugize amahirwe yo kubona iminota mikeya, unyemerere nkubaze kino kibazo tunasoza, sinzi niba unyumva. Ndakumva. Ibivugwa rero by'ubutinganyi noneho, ibi byo ni iki wabivugaho? Kuko ndagira ngo tubirangirize rimwe bino bintu. Nabonye kuri social media abantu benshi bakwihaye cyane ariko bakomoza kuri iki kintu. Ni iki wabivugaho Muya? Nta kintu kinini nabivugaho uretse ko ari ikinyoma. At the end of the day ntabwo ndi intungane. Ushobora kuba nakora amakosa, hari byinshi umuntu akora kuko nta muntu n'umwe ujya uba perfect. Ariko byibuza bubahe ko ndi umubyeyi. Ibyo bavuga